ni ikarita ikora akazi kayo mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ishami rishinzwe ubwikorezi muri RURA rivuga ko iyi karita yatekerejwe mu rwego rwo kunoza serivisi zitangirwa mu gutwara abantu, ngo izafasha umushoferi uyifite guhabwa uburenganzira bwe nk'umukozi ndetse no gukurikirana ibyo agombwa mu gihe byabaye ngombwa. Emmanuel asaba Katabarwa, umuyobozi w'ishami rigenzura imitangire ya serivisi y'ubwikorezi muri RURA, aravuga ku kamaro k'iyi karita. Iyo karita ikazaba hari ibyo yemerera umushoferi birimo gufatwa nk'umukozi w'umwuga ugengwa n'itegeko ry'umurimo, ahagomba kuba ahabwa ubwishingizi, ubwisungane, ndetse akishyurwa umushahara, akishyurirwa kuri konti nk'abandi bakozi, akaba afite kontura yasinye, atari bya bindi bafataga umushoferi ejo baramwirukanye bamuhereye amafaranga mu ntoki nta kontura afite nk'abandi bakozi ngo abe yakwakaga kredi. Iyi karita y'umwuga ngo izafasha no mu kugenzura imyitwarire y'abashoferi batwara abantu, aho amakosa yose umushoferi azajya akora azajya abikwa kuri iyi karita akagenda akurwaho amanota, ku buryo bishobora no kuzamugiraho ingaruka mu gihe amakosa akomeje kwiyongera. Katabarwa arakomeza. Niba ufashe ya karita ukayikoza ku kuma kabigenewe kazajya kakugaragariza amakosa y'umushoferi yigeze gukoraho cyangwa se atigeze gukora, ku buryo ibyo nabyo ari ibindi bintu tubona bimuhesha agaciro. Ku ruhande rwacu rw'ubugenzuzi bizatworohera kubona abantu bakora amakosa kenshi, ku buryo dushobora kubahamagara tukabagira inama tukabereka yuko bigaragara ko bakora amakosa menshi bakaba bakwisubiraho, baba batisubiyeho hakaba hafatwa ingamba zo kuvuga ngo barahanwa se. Abagenerwabikorwa b'iyi karita aribo abashoferi, nubwo bamwe mu mvugo yabo humvikanamo kudasobanukirwa iby'iyi karita ariko bagaragaza ko bayitezemo byinshi mu mwuga wabo. Ikarita rero ngewe nkurikije ukuntu babitubwira menya iyi karita wenda nkarura nk'uko ibivuga, ni ikarita wenda ku buryo nko muri kampani runaka wenda bakoreramo baramutse bakwirukanye bakakwirukana mu bintu bidafututse wenda RURA izajya ibikurikirana. Ikarita ikintu izadufasha ko twarize baratwigishije twumva ikintu izadufasha izatuma tumenyekana abashoferi kundi twabagaho tutazwi. Numva muri make ubu ngubu tugiye kugira agaciro natwe kubera ko tuzaba tuzwi. Kuri bamwe nubwo ngo batazi neza akamaro k'iyi karita ariko ngo kuko ari ibwiriza ngo bazayifata ubundi inyungu n'ingaruka zayo bazazibona nyuma. Kubera ko twebwe dukoreshwa bo badutegeka gahunda tugenderaho nta kindi kintu ubona kindi, ibyo ngibyo bavuga ngo ikarita ngo bazayiguha ngo nuzajya ukora ikosa ukuriha amanota nibageze igihe bayikwambure, kuko niba ari uko bizagenda mbona bazayambura benshi kubera ko uri mu muhanda rwose amakosa mbona atapfa kubura. Amwe mu makosa akunze kugaragara mu gutwara abantu harimo umuvuduko ukabije, bamwe mu bashoferi batwara abagenzi nta matike bafite ndetse n'ibindi. Uko umushoferi azajya akora ikosa rizajya ryandikwa kuri iyi karita mu buryo bw'ikoranabuhanga, ku buryo ashobora kugeza n'igihe akaba yakwamburwa uburenganzira bwo gutwara abagenzi bitewe n'uko afite amakosa menshi. Iyi karita ikaba izatangira gukoreshwa mu kwezi kwa mbere k'umwaka utaha nk'uko RURA ibitangaza. Nitwiringiyimana Patience, Loyal TV.